Bamutega iminsi ngo ubundi Urabyumva? se ngo uyu mugore ubona Ngo ashobotse? Ngo nanga ashobotse. Ni nk'uko kwa Shakira baba bashobotse. Ejo ubukwe bwa Miki, ndabasabye mutadushyiriraho propaganda Ntibazadutera z'ibibazo byanyu icyugazi. bituma tutavugwe ubukwe, tutavuga kuri cake ya Miki, tutavuga ku buryo yari yambaye neza, tutavuga ku buryo Aga yasekaga neza, tutavuga ku buryo abantu bariye bagahaga. Ndabiyamye, ndabibujije. Kandi Miki adufitiye surprise. Iki kiganiro nzagikorera mu ishyamba, mu gashyamba. Mu mirwanire yanyu ntimwarwanaga mupfa amafaranga, nta nubwo mwarwanaga mupfa akazi mukora, ahubwo mwarwanaga muterana amagambo ku bagabo. Sibyo? Yego. Icyo gihe social media zirakangarana, abantu batangira gushyiraho Question akabazo. mark. Akazi ko mu Rwanda uzi ukavuga ngo kariya kazi umuntu bamuha miliyoni 3 ku ijoro, mu ijoro rimwe. Ibyo ni 2000 by'amadolari. Eske uriya mushoramari washoye mu kabari aracuruza inzoga? Mbwira nawe wowe udukurikiye, koresha ubwenge bwawe bukeya Imana Zamura yaguhaye butari IQ. bwinshi. Iriya business yinjiza amafaranga mu ijoro ringana iki, ku buryo uwakoze ijoro rimwe bamuhemba miliyoni 3, ku buryo abagore bakarwaniramo, ko tutarabona abagabo baza kurwana? Nimba uri urubyiruko rwo mu Rwanda uri munsi y'imyaka 30 ushaka gutunga amafaranga, ibintu bizakwinjiriza amafaranga byihuse, either uzaba indaya ya VIP, aribo bavuga ngo bari abahosta ni indaya za VIP, siko babivuga? Yego. Ariko urabona umuntu arafata umwanya we akavuga ati: "Reka ngende mbaga umubiri Njye kuri miliyoni taille 1, miliyoni neza. 5 njye kuri taille neza." Ugatekereza ko ayo mafaranga atazagaruka se? Nimba bavuga, nimba batabivuga, ibyo ni ibyabo. Reka ngaruke kuri Kenisi.